Muraho nitwa Kazarwa Gertruda tugiye kujya kandi ku isomo ryacu twari twasubitse ejo rya 31 nagira ngo tubanze dusenga Imana kuri uyu munsi wacu wa 31 mu gisibo twatangiye cy'iminsi 40 Mana yacu Mana yera turagutumiye ngo uzubane natwe turagutumiye ngo uzukore turagutumiye ngo uzutwungure ubwenge kandi turinde n'iki cyorezo cya coronavirus kugira ngo databuja tube turi bazima tugukorere dukore imirimo yawe turarinda abanyarwanda turakurindisha abanyarwanda turakurindisha abatuye isi bose kugira ngo bagubwe neza kandi ubarinde urakoze nyakubahwa Imana yacu uyu munsi tugiye kurebera hamwe isomo ivuga ngo gusobanukirwa imiterere yawe gusobanukirwa imiterere yawe ejo ubwo twaganiraga twari twamaze kureba imiterere yacu mu ibiri aho tureba impano zawe tukareba n'umutima wawe ikindi uyu munsi noneho tugiye kureba uburyo Dawidi yabirebye muri Zaburi ya 139 umurongo wa 13 ati waremye ingingo zanjye z'imbere n'iz'inyuma wanteranije nkiri mu nda ya mama nguko uko Dawidi yari yasobanukiwe imiterere ye kandi abihimbaza mu Imana iyo umuntu uko ateye niwe wenyine nuko abameze uko ateye rero niwe bigaragaraho niwe wenyine ushobora kuba wowe nta wundi ushobora kuba uwundi nta wundi ushobora kumenya uwo uri we kandi niwe wenyine n'Imana yawe yakuremye nta muntu n'umwe ku isi uhuje n'undi byose nayo mpamvu biguvuga ngo nta muntu n'umwe ku isi ushobora gusimbura ngo ushobora kugusimbura ngo ushobore gusoza cyangwa se gukora inshingano zawe mu cyimbo cyawe Imana yakuremeye ni muri ubwo buryo rero tubona ko nudasohoza inshingano zawe zihariye mu kubaha ndetse no kugira ngo wubake umubiri wawe ni muri urwo rwego kugira ngo inshingano zawe ukora ubamo zikoreshe cyangwa zikore mu cyimbo cyawe mu gice cyabanjirije iki twabonye imiterere y'uburyo bubiri impano zawe n'umutima wawe ariko muri iki gice tugiye gukomeza ku miterere yindi yawe itatu ariyo ngiye kubasubiriramo kugira ngo dushobore gukorera Imana dufite iyo miterere Yesu ko ari itanu uyu munsi uwa gatatu tugiye kureba ni ugukoresha ubushobozi bwawe uwa kane ni ugukoresha imiremerwe yawe uwa gatanu ni ugukoresha inararibonye yawe imiterere ya gatatu yo gukoresha ubushobozi bwawe ni ubushobozi bwawe wagize ni ubwenge bwa kimeza wavukanye hari abantu bagira ubushobozi kimeza bagakoresha amagambo ndetse yanavuga ukajya utekereza ko rwose yize kuvuga kivuka cyangwa yavutse avuga ubwo rero ni ubushobozi kandi hari n'abandi bagira imbaraga z'umubiri ku buryo bagira ubwenge ndetse ugasanga bafite nk'ubugenge bwo kumenya imibare abantu bazi imibare rwose wavugana n'umuntu ukavuga utuzi imibare ibyo byose rero ni ubushobozi Imana iba yaradushyizemo kugira ngo Imana uko itanga uko iguha ubushobozi bwawe ugenda ubukoresha kandi twibuke ko ubushobozi bwose tugira buturuka ku Mana Imana niyo itanga ubushobozi ubushobozi bwawe kimeza buturuka ku Mana ndetse bufite agaciro kandi bukoreshwa mu buryo bw'umwuka nk'Imana ubwo bushobozi rero ufite uba warabuvukanye ubwo bushobozi ufite niyo mpamvu udakwiye kuvuga uti uyu munsi ntacyo nakora mu itorero uyu munsi nta bushobozi mfite
kandi uyu munsi ndakubwira ko ubushobozi wabuvukanye ubushobozi warabuvukanye ubushobozi bwawe n'ikimeza niyo mpamvu ugomba kubukoreshereza Imana ugasanga umuntu avuga ati nta bushobozi nifitiye bwo gukoresha ubushobozi burahari kuko warabuvukanye buri bushobozi kandi bukoreshwa mu cyubahiro cy'Imana Paulo we yarabivuze mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto igice cya 10:31 aravuga ati ibyo mukora byose mubikore muhesha Imana icyubahiro ibyo mukora byose mubikore muhesha Imana icyubahiro kugira ngo nihagira izingero nyinshi Imana yagiye ikoresha zo kwihesha icyubahiro zivugwa muri Bibiliya ubuhanga bwo kubaka ubugeni kubaka kuyobora gukora amato gushushanya ibi byose n'ubushobozi Imana yari yagiye ha abantu bayo hari ubushobozi hari uburyo bwinshi bwo gukora ariko Imana ni imwe itanga ubwo bushobozi ibuha buri wese nabyo tubisanga aho Paulo yabyandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12:6 Imana ifite itorero ryayo kandi muri iryo torero igenda ibaha ubushobozi butandukanye kugira ngo buri wese agire umumaro aho ahagaze kandi agire itandukaniro ry'umwe n'ubundi n'umurimo wawe wo gushaka wo gukoresha ubwo bushobozi bwawe kandi ngo ukore iyo nshingano Imana yagushyiriyeho wihariye mu itorero ryawe ubanze usobanukirwe ubwo bushobozi wahawe ubushobozi wahawe n'Imana ubuyishimire ubuyikoreshereze kandi ubwo bushobozi bwawe bugufashe kugira ngo ube wafasha abakene mu gusangira ibyo ufite wakoresheje ubwo bushobozi bwawe ndetse ubusangire n'abandi kugira ngo bizere kandi ndetse ubwo bushobozi ubukoreshe kugira ngo ube watanga icyacumi wungure igikorwa cyo kuramya Imana mu itorero ryawe ibyo ushobora gukora byose iby'Imana iba ishaka gukora biva muri ubwo bushobozi wahawe n'Imana ni wowe wenyine ku isi ushobora gukoresha ubwo bushobozi bwawe wahawe ubwo bushobozi wahawe nta wundi ushobora kugusimbura kugira ngo akore inshingano washyiriwe ku isi kuko nta wundi wahawe ibyangombwa byose n'Imana kugira ngo uhagarare muri uwo mwanya urimo mu itorero ryawe mu gihugu cyawe ndetse birashoboka ko byatungana rwose kugira ngo ubikore kandi ubikoreshwa n'ubwo bushobozi wahawe n'Imana niyo mpamvu mu Baheburayo igice cya 13:23 impamvu igutunganya ni ukugira ngo umenye ubushake bw'Imana mu buzima bwawe igutunganya kugira ngo usesengure witonze umenye ibyo gukora neza kugira ngo ushobore gukora neza uko bwije nuko bukeye ubwo bushobozi Imana yaguhaye mu mimerere yawe ya buri munsi ni ubushobozi wahawe kugira ngo bikubere ikimenyetso bikubere uburyo ntabwo Imana igipfusha ubusa ubushobozi ahubwo ibuguha kugira ngo ubukorere kandi bugire icyo buzanira itorero ndetse bugire n'icyo bumarira Imana muri rusange imiterere ya kane gukoresha imiremerwe yawe twese turemwe gutandukanye ni nayo mpamvu bigaragara ko Imana ikunda ibintu binyuranye iyo bidakunda ibintu binyuranye yari kuturema mu buryo bumwe ariko yakuremye uko indema gutya kugira ngo byose bibe ibiyihesha icyubahiro uzasanga hari abantu batuje bakora ibintu byabo batuje usanga hari abantu bashabutse ubwo bwose ni uburyo bw'imiremerwe Imana yakoze kugira ngo abo bantu babeho kandi bakore bakoranye Imana yaremye ibintu bihoraho kandi bitari bimwe irema abakunda ibihindagurika irema n'abakunda bimwe ubwo bwose ni imiremerwe yawe myiza wagombaga kureba ugomba kureba kugira ngo igire icyo ikorera Imana kandi icyangombwa mu miremerwe ntabwo ari ukuba itandukaniro mu itorero riba uko riba rihagaze neza
imiremerwa yawe n'imiremerwa yanjye tuyihuriza hamwe kugira ngo tuzane uburyohe mu itorero. Isi nayo ntiyari kunezezwa nuko buri wese asa n'undi, ahubwo isi itunyura itunezeza kuko hari ibyo buri wese afite ukwasa n'undi ukwasa. Ngiyi imiremerwa yacu. Iyo rero ukoze umurimo mu buryo buhuye n'imiremerwa yawe, Imana yaguhaye ukuramo kunyurwa, ukuramo kunezerwa, ukuramo ibyishimo, ukuramo kunezerwa. Ni nayo mpamvu mu miterere ya gatanu aho dukoresha inararibonye niyo miterere ya gatanu. Mu gihe ugitegereje kumenya iyo miremerwe yawe ndetse n'imiterere yawe, ukwiye kumenya ibyo wanyuzemo kugira ngo Imana ibikoreshe ubikoreshe mu gukora umurimo w'Imana. Muri iyo mikoreshereze y'inararibonye ryawe, ni mu buryo buhagije kugira ngo ujye ubwira abandi ibyo wanyuzemo. Burya bifasha abantu iyo ubwira umuntu intege nke wakize, intege nke wanyuzemo, kuruta kumwiratira imbaraga wanyuzemo mu byo wakoze, kuko ibyo nibyo bimufasha. Iyo warwaye indwara biba byoroshye cyane kugira ngo ubwire umuntu umwihanganishe, utihumura, uti iyo ndwara ikira gutya, ivurwa gutya, ndetse Imana igiye kuyikiza. Iyo wanyuze mu kintu runaka biba byoroshye kukibwira umuntu. Imana yaremye ko ibyo byose ibisohoza mu murimo wo ikubumbamo ikurema, kugira ngo uhe igihe umwanya ubunararibonye bwawe bujye gufasha abandi. Turebye nko munararibonye iva mu muryango. Ni iki wigiye mu muryango wawe kugira ngo uyu munsi ube wagifashisha umuntu? Ubunararibonye, inararibonye iva mu muryango. Ni iki wigiye mu muryango wanyu kugira ngo uyu munsi ugifashisha abandi? Inararibonye riva mu burezi, mu byo wize. Ni irihe somo wakunze cyane kugira ngo uyu munsi ubuvuge uti nakunze iki n'iki kandi ryafashije gukunda ishuri no gukora ibyo ndimo nkora ubu ngubu? Ubunararibonye buva mu kazi. Ni iyihe mirimo wakoze neza kandi ukumva uyishimira cyane kurusha iyindi, kugira ngo ujye uyiganirira abandi kandi uyifashishe abandi mu byo ukora byose? Inararibonye mu by'umwuka. Ni ibihe wagiranye n'Imana bikaguhindurira ubuzima, ukabana n'Imana, ugakorana n'Imana, ukumva uwo mwuka wuzuye, uwo mwuka iyo nararibonye mu buryo bw'umwuka, ukaba wayifashisha abandi. Ngiyi imiterere y'inararibonye. Inararibonye iva mu gukorera Imana. Wakoreye Imana ute mu gihe cyawe cyatambutse? Ku buryo uvuga uti igihe nakoreye Imana ndabyibuka, nkumva nejejwe nabyo, nkumva nyuzwe nabyo, kugira ngo ujye ubiganirira abandi kandi bigufashe mu buzima urimo uyu munsi. Inararibonye iva mu mibabaro. Iyi nararibonye iva mu mibabaro ngiye kuyitindaho gato, kuko iyi mibabaro, ibi bibazo, ibi bikomere, ibyo byakubabaje, nibyo uganirira abandi kugira ngo bakure mu bikomere byabo, mu mibabaro bagize, mu bibazo bahuye nabyo. Kuko iri nararibonye rivuye mu mibabaro, birashoboka kuba waragize uburwayi bukomeye, noneho birashoboka ko wabifashisha undi kugira ngo yumve aruhuwe n'iyo mibabaro wanyuzemo. Kugira ngo Imana ishobore gukoresha ibyo wanyuzemo, ugomba kubivuga, ukabibwira abandi, ukabitekerereza abandi, uti iki nakinyuzemo kandi Imana yakinyujijemo gutya. Ubu burwayi nabubanyemo igihe runaka, ariko nabayeho gutya, Imana yabunyujijemo gutya. Nguko rero uko Imana ifasha abantu, ikabafashisha iyo mibabaro yawe kugira ngo uyu munsi ube ubatekerereza ibyakubayeho kandi ufite ihumure rituruka ku Mana wahawe nayo. Uyu munsi Imana ishobora gukoresha ibyo wanyuzemo kugira ngo ube ufite ubushobozi n'ububasha ufite uyu munsi. Ni muri urwo rwego rero abantu bafashwa cyane no kumva uburyo Imana yagukoreye ubuntu,
yakugiriye ubuntu kuruta ko bafashwa n'imbaraga ubabwira wanyuzemo. Izo ntege nk'Imana yagukuyemo urwaye cyangwa uri mu bikomere runaka nibyo ukwiye kujya ubwira abantu. Uyu munsi rero ndimo soza iri somo ryacu rya 31 ndagira ngo dutekereze ku ntego z'ubuzima bwacu. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwawe. Uyu munsi urabitekereza hwe. Ese ufite intego ki y'ubuzima bwawe? Uyu munsi dufite icyorezo cya coronavirus. Ufite intego ki y'ubwo buzima bwawe? Ko dufite amabwiriza tubwira ngo tugume mu ngo, tuguma aho turi, ndetse ibimenyetso byose byatugaragaraho tubivuge, ufite intego ki y'ubuzima bwawe? Kandi intego y'ubuzima mu buryo bw'Imana. Ingingo yo kuzirikana. Nta wundi ushobora kubage. Nta wundi ushobora kuba wowe, wowe uri wowe, nanjye ndi jyewe, nta wundi ushobora kuba wowe. Umurongo wo gufata mu mutwe turimo dusoza. Imana yaduhaye, yahaye buri wese muri mwe ubushobozi bwihariye bw'uburyo bwose bugukoresha mu gufatanya mugeza ku bandi imigisha y'uburyo bwose iva ku Mana. Imana yahaye buri wese ubushobozi bwihariye kugira ngo abukoreshe mu buryo bwose, afasha abandi, afasha mugenzi we, afasha igihugu, afasha ndetse n'isi muri rusange kugira ngo tugeze abandi ku migisha. Uwo murongo wo gufata mu mutwe tuwusanga muri Petero wa mbere igice cya 4 umurongo wa 10. Reka rero duherutse ikibazo cyo gutekerezaho. Ni ubuhe bushobozi Imana yaguhaye cyangwa ubunararibonye wakuye mu buzima kugira ngo ubukoreshe mu itorero ryawe? Ni ubuhe bushobozi Imana yaguhaye, ni ubuhe bunararibonye kugira ngo ubwo bushobozi n'ubunararibonye ufite buze bukore mu gihugu cyawe, buze bukore mu itorero ryawe? Ni ubuhe bushobozi Imana yampaye cyangwa ubunararibonye nakuye mu buzima nakoresha mu itorero ryanjye uyu munsi kugira ngo ritere imbere, kugira ngo rikore, kugira ngo rifate uwo mwanya? Ndabashimiye. Ndagushimiye Mana Data, ndagushimiye kuduhaye iri somo, ndagushimiye kutwigishe. Ugire neza abazumva iri jambo kandi ribafashe, rigire aho ribakura n'aho ribageza. Ndabashimiye, murakoze.